Tubahaye ikaze mwese abadukurikiye, abaduteze amatwi ndetse n'amaso. Ni kuri Shaka Provisoire. Uyu munsi tugiye kubagezaho isomo ry'ibimenyetso bimurika. Turabasobanurira ibimenyetso bimurika, amoko yabyo ndetse n'uko bikoreshwa mu muhanda. Nyuma yo kubisobanukirwa neza, turaza kubagezaho imyitozo ndetse ari byo bibazo bigenda bibazwa mu kizamini cya provisoire. Nta kindi rero, turagusaba kugira ngo urebe iyi videwo noneho ubashe gusobanukirwa. Nk'uko mubizi rero, dusanzwe tubagezaho imyitozo ibafasha kwitegura ikizamini cya provisoire. Uyu munsi rero twatangiye kubagezaho amasomo agenda abafasha kugira ngo musobanukirwe neza amategeko y'umuhanda nk'aho mwibereye mu ishuri. Twihuse rero, murabona iri shusho niyo shusho ikoreshwa mu kwerekana ibimenyetso bimurika. Muri kuyibona ahangaha. Amatara y'ibimenyetso bimurika mu buryo bw'amatara atatu asobanurwa atya. Twagiye rero. Aha murabona ikimenyetso kimurika, gusa itara ry'umutuku niryo riri kwaka. Itara ritukura rivuga ngo birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. Itara ritukura rivuga ko bibujijwe kurenga icyo kimenyetso. Ahangaha rero, igihe cyose uzabona baguhaye iki kimenyetso, noneho itara ritukura ryo riri kwaka, uzahita umenya ko bibujijwe kuba warenga icyo kimenyetso. Twihuse rero n'itara ry'umuhondo. Aha dufite itara ry'umuhondo, noneho ryo ritubwira ko bibujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo werekana udahari icyo kimenyetso ubwacyo, keretse igihe byatse umuyobozi akiri hafi cyane ku buryo yaba atagishobora guhagarara mu buryo butamuteza ibyago. Nyamara iyo ikimenyetso kiri mu masangano, umuyobozi arenze umurongo wo guhagarara cyangwa ikimenyetso muri ubwo buryo, ashobora kwambukiranya amasangano gusa ari uko atateza abandi ibyago. Aha ngaha biba bibujijwe gutambuka uwo murongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo werekana udahari icyo kimenyetso ubwacyo. Ubwo biba bibujijwe gutambuka icyo kimenyetso ubwacyo igihe uwo murongo wo guhagarara umwanya muto udahari, noneho ukabanza kureba ko igihe ugiye kubikora utateza ibyago mu gihe umuyobozi akiri hafi cyane ku buryo yaba atagishobora guhagarara mu buryo butamuteza ibyago. Iki rero nacyo mwagisobanukiwe. Twihuse rero n'itara ry'icyatsi. Itara ry'icyatsi ryo rivuga uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Igihe uribonye, nta kindi, uba ufite uburenganzira bwo kuba warenga icyo kimenyetso. Nizere ko rero mwasobanukiwe. Ibimenyetso bimurika ni ibi ngibi, birimo amoko atatu. Dufite itara ry'icyatsi, itara ry'umuhondo ndetse n'itara ry'umutuku. Uba ugomba kubimenya neza kugira ngo utazagera ku kizamini cya provisoire ugasanga babizanye, bikaba byatuma udatsindira provisoire yawe. Twihuse rero n'imyitozo cyangwa ibibazo bagenda bazana mu kizamini cya provisoire byerekeranye n'isomo ry'uyu munsi ry'ibimenyetso bimurika. Aha dufite ikibazo cya mbere. Iki kimenyetso cyaka kinyemerera gukomeza. Mbese iki kimenyetso cyaka kinyemerera gukomeza. Aha muri kubona ko bari kutwereka ikimenyetso kimurika, gusa itara ry'umutuku ari ryo riri kwaka. A, yego. B, yego ariko utanga inzira ku banyamaguru. C, yego utanga inzira ku bandi bayobozi b'ibinyabiziga baturutse mu kindi cyerekezo. D, oya. Mbese wowe ukurikije ibyo tumaze kwiga, ushobora guhita usubiza kuri iki kibazo. Aha ngaha rero, ikimenyetso cyaka mu by'ukuri, igihe iri tara ry'umutuku ari ryo riri kwaka, ntabwo kiba kikwemerera gukomeza. Igisubizo ni D, ni oya. Iki kimenyetso ntabwo kikwemerera gukomeza. Twihuse rero n'ikibazo cya kabiri. Mu bimenyetso bimurika, itara ry'umuhondo mbese risobanura iki? Ibimenyetso bimurika itara ry'umuhondo ryaba risobanura iki? Aha rero batweretse ishusho, noneho batwereka itara ry'umuhondo, mbese risobanura iki? A. Itegure kugenda. B. Birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo udahari. Igihe uwo murongo udahari, icyo kimenyetso ubwacyo. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe aha wahitamo iki? Mbese iri tara ry'umuhondo risobanura kwitegura kugenda. B. Risobanura ko bibujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo udahari, icyo kimenyetso ubwacyo. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Rero nk'uko twabibonye, iri tara ry'umuhondo mu by'ukuri ritubwira ko bibujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto, ndetse igihe uwo murongo udahari, icyo kimenyetso ubwacyo ntabwo uba wemerewe kugitambuka. Gatatu, mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? Mbese mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? A. Kwitegura kugenda. B. Uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C. Hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese aha igisubizo wahitamo ikihe ukurikije isomo twafashe uyu munsi? Ese ni A. Kwitegura kugenda. B. Uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C. Hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha rero igisubizo nta kindi, iyo iri tara ry'icyatsi ari ryo riri kwaka mu bimenyetso bimurika, uba ufite uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Igisubizo ni B, ni uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Ikibazo cya kane, mu bimenyetso bimurika itara ritukura rivuga iki? Mbese mu bimenyetso bimurika itara ritukura rivuga iki? A. Hagarara keretse niba ushaka gukata ibumoso. B. Birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. C. Wemerewe kugenda. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese aha wahitamo iki? Ese ni A. Hagarara keretse niba ushaka gukata ibumoso. B. Birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. C. Wemerewe kugenda. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nk'uko twabibonye rero, mu bimenyetso bimurika itara ritukura rivuga ko bibujijwe kurenga icyo kimenyetso. Bivuga ko bibujijwe kurenga icyo kimenyetso. Abantu rero bifuza ko twabafasha mu kwaka kode, yaba iya provisoire ndetse n'iya permis, ushobora kuba waduhamagara kuri izo nimero ziri hasi aho ngaho muri kuzibona: 0723579083. Niho ushobora kuba waduhamagara, ubundi tukaba twagufasha, ndetse n'ikindi kibazo ushobora kuba wagira watuvugisha. Rero turabashimiye abantu bari kwitegura ikizami, tubashishikarije kujya gukora imyitozo ihagije hariya kuri Shaka Provisoire. Hari imyitozo ihagije rero ishobora kugufasha kugira ngo witegure ikizami. Mwagenda mukareba, noneho tuzajya tubagezaho n'amasomo agiye atandukanye kugira ngo ababashishe gusobanukirwa neza amategeko y'umuhanda. Turabashimiye rero kuba mwadukurikiye, naho ubutaha.